Barantangira, bankubita agafuni ku munwa, amenyo. Bagukubita agafuni ku munwa, amenyo avamo. Amenyo atanu avamo. Kugira ngo Barantangira, bankubita agafuni ku munwa, amenyo. Bagukubita agafuni ku munwa, amenyo avamo. Amenyo atanu avamo. Kugira ngo nyakubahwa meya, hari icyo mbiziho. Ni dosiye imaze igihe, ngira ngo yabaye mu kwezi kwa cyenda. Ikibazo cyanjye ni ikibazo nagiranye n'umugabo, ndi kuburanira abana impano. Gitifu arabizi, na gitifu w'akagari, na meya arabizi, namugezeho. Ariko ubundi mwarasezeranye? Mfitanye abana batatu, ntabwo twasezeranye, ariko ubwo butaka ni sekuru wari warabubahaye nk'impano. Niba ari ibyo ngibyo, bigaragara ko uwo yaguze ubutaka butarebwe. Icyo kibazo, nyakubahwa gitifu w'umurenge, genda ukijyemo, mukore inyandiko zisobanutse, mufatanye mushingiye kuri izo ngizo. Uwo waguze ubutaka ni n'ikibazo gishyashya mu nzu. Mwaraburanye se, uratsinda, uratsindwa? Utsinze, uwo muhungu asaba imbabazi. None ikintu cyatumye nsubira kongera kumurega, hari ibidodoke nari mfite mu rugo yanjye, umugore yabitemagura. None yabirambuye. Gitifu, genda mwandike amazina ye, ukurikirane ibyo bidodoki bye. Tugeze mu mwanya mwiza wa morale, turi gusoza, ariko mbere y'uko tujya muri morale, abantu bagiye kubaza ibibazo. Yegereze mikoro. Nitwa Nyiraneza Sipesiyoza wo mu murenge wa Musanza, akagari ka Garuka, mu mudugudu wa Kangahe, kuri 19 z'ukwa cyenda. Uwo ni uwo muri Musanze. Kuri 19 z'ukwa cyenda natashye ku mugoroba, mpura n'abagore batatu n'umugabo bitwa Hatuma. Umugore wa mbere ni Uwamahoro Botansi, na Hatuma n'Uzamukunda na Nyiramagambo Vestina. Barantangira, bankubita agafuni ku munwa, amenyo. Bagukubita agafuni ku munwa, amenyo avamo. Amenyo atanu avamo. Arangije kuvamo, ubwo nagiye mu bitaro, abaye nk'ejo bamushyikiriza ubuyobozi. Gitifu w'akagari arenze ni mu bitaro, aragenda amukorera raporo imurenganura njye ndi mu bitaro. Ubwo naje gutaha, nsanga abo bafatanyije kunkubita bo baratorotse. Arabashaka arababura, birangira mudugudu yanditse urupapuro, arasinya ko barangije gutoroka, ngo ntabafite mu mudugudu. Na gitifu arabyakira, abiteraho kashi, mbijana hariya, ndakomeza. Wagiye gutanga ikirego se uvuye kwa muganga? Naragitanze no kwa mudugudu. Na gitifu w'umurenge yaje kubimenya, araza akoresha inama mu nteko y'abaturage, bamuha ibitekerezo ukuntu byagenze, arabafata, arabizanira hariya, barabafunga. Barangije kubafunga, bamazemo kabiri abarabarekura. Na ba bagore batorotse, birangira bagarutse. None saha izi ngizi banari kumpiga, nta nzira zo. Watanze ikirego se muri RIB? Naragitanze, barwohereje mu rukiko. Ni ukuvuga ngo ikibazo bacyohereje mu rukiko. Bacyohereje mu rukiko, ariko abo bantu banari kunshaka kuko n'abatorotse. Niba ikirego cyaratanzwe mu rukiko, biri mu murongo mwiza, n'amategeko azubahirizwa, sibyo? Nta kibazo, ariko banari kunshakisha na ku mugoroba banantangiye abantu. Na nimugoroba bagutangiye bashaka gukuruza umutekano? Bantangiye kubera uwo Hatuma we yanaje afata amacenjwe ayanduruzaho abantu bari kureba. None umugabo wanjye agiye kumufata, baravuga bati mubamureke, kuko bashaka gusibangatanya iki ibimenyetso. Abo bantu bari bahari, banari benshi. Ni ikibazo mfite. Murakoze banyakubahwa. Ngira ngo wenda icya mbere, icyo cyo byaba ari urugomo rubisaba yuko turabikurikiranira hafi, turaba bafite urugomo. Ariko nagira ngo mbaze, avuze ko yatanze ikirego, abantu bakabafata, bakabafungura, then igihe ikirego cyagiye mu rukiko, bohereje ikirego abantu babafunguye. Kugira ngo nyakubahwa meya, hari icyo mbiziho. Ni dosiye imaze igihe, ngira ngo yabaye mu kwezi kwa cyenda, niba ntibeshye, mu kwezi kwa cyenda. Dosiye rero yarakozwe, ubugenzacyaha bwarayikoze, ishyikirizwa ubushinjacyaha. Ubushinjacyaha nabwo, nk'uko bivuze, bwayiregeye urukiko. Ahubwo icyo twareba ni ukumenya ngo ibyo bishyashya biri gukorwa byakurikiranwa biti. Aho dosiye yo yarakozwe, nawe arabizi, kandi iri mu nzira zo gukemurwa. Murakoze. Rwose ntabwo byagenda gutyo, dore sipesiyose. Nk'uko ubyumvise, ikibazo kiri mu rukiko kandi ubugenzacyaha bwakoze akazi kabwo, sibyo? Ikirego cyaratanzwe, urategereza ko bazaguhamagara kugira ngo ujye kuburana. Ahubwo niba hari ibindi byaha bishyashya birimo urwo rugomo bashaka kugukorera, ibyo nabyo birakurikiranwa ukwabyo, sibyo? Yaba RIB ndetse na polisi n'ibikurikiye rero nabyo barabikurikirana, barebe ko niba bakomeje kugira iyo myitwarire ihungabanya umutekano wawe, nabyo bari buze kubikurikiranwaho. Murakoze, kwa Nyiranshuti Erina. Nyiranshuti Erina. Nkaba ntuye mu mudugudu wa Bazizana, akagari ka Nyonirima. Ikibazo cyanjye ni ikibazo nagiranye n'umugabo ndi kuburanira abana impano. Gitifu arabizi, na gitifu w'akagari na meya arabizi, namugezeho. Kugeza na n'iyi saha nta kintu bari bankemurira, kandi urubanza nararutsinze. Damu turakizi nayo kese igiye guhura nka undi wa mbere, tujya kurangiza urubanza tugasanga umugabo ubutaka iyo UPI yarabugurishije, yanditse ku undi muntu. Yabikoze nyuma y'aho atsindiwe wese, kandi hagaragajwe ubutaka atsindiye ubwo ari bwo. Iyo UPI irimo niyo procedure yabugurishije bikiri mu nkiko. Yabigurishije bikiri mu nkiko. Murebe umurimo usimbura uwo nguwo asigaranye. Uwo mugabo nta murimo yasigaranye, ahubwo ubwo butaka arabugurisha undi muntu, abantu baramufasha kumuhinduriza, ariko uyu mudamu aracyaburimo. Aracyaburimo? Yego. Icyakenewe ni icyangu ni iki? Ni UPI. Ni UPI kugira ngo umwandike. Niko bimeze mama, niko bimeze. Umurima urawufite? Ndawufite, nta ninjiye uhinga agasangiza. Ikibazo ni uko nta cyangombwa ubufitiye. Ubwo butaka yarabugurishije, ubwo yabugurisha agurisha undi muntu, anamufasha kumuhinduriza mu buryo bwemewe n'amategeko. Kandi uyu mumama akiburimo? Aburimo, ariko aburimo atari igihe icyo ari cyo cyose yabimukuramo. None kuki uwo mugabo mumubwire ko yaguze ibitari iby'uwo yaguze nawe, sibyo? Amusubize amafaranga ye, sibyo? Ariko ubundi mwarasezeranye? Dufitanye abana batatu nto twasezeranye, ariko ubwo butaka ni sekuru wari warabubahaye nk'impano. Isezerano ni umwana. Murakoze. Ikibazo cy'uriya mudamu, uriya mudamu yahuye n'ikibazo cyo kurana impumyi, kumurora n'impumyi, ntabwo areba. Ariko noneho umurima ni sebukwe wawumuhaye atarapfa, aramubwira ati rero uyu murima uzatunga abana. Bigeze nyuma umugabo aramuta, azana undi mugore. Uwo mugore azanye ubu bari kumwe, amuca inyuma, arabugurisha ubwo butaka. N'iriya minsi nari navuze ngo uyu mudamu nk'umuntu w'inshuti y'umuryango ko nzamuherekeza kumukuzanira. Ngize amahirwe rero nawe yabyibarije, mwadufashe mugakemura ikibazo. Ni ukuvuga ngo umugabo yagurishije n'umurima utari uwe, sebukwe yari yamuhaye ngo uzamurerere abuzukuru. Ayo masezerano nta gaciro akwiye kugira, kubera ko ni ukuvuga ngo si uwo mugabo yaciye inyuma awiyandikishaho ko ari uwe, kandi n'ubwo ari warahawe umugore we. Muri kesi ukuntu imeze, uyu akimara guha abana be umurima, sebukwe yarapfuye. Akimara gupfa, we na mushiki we barazungura. Bakimara kuzungura, bazunguye ni umugabo we na mushiki we. Bakimara kuzungura, ariko bari kuzungura ibyo sebukwe yasigaranye cyangwa ibyo se yasigaranye, ibyo yatanze ntabwo bari kubisubiramo. Koko ubwo butaka bwe bwa Kubera ko ubwo urumva ko mu byo bagombaga kuzungura ntabwo harimo ubutaka ise waba yari yarahaye umukazana. Kugira ngo babwandike ku bana ko barazunguye, amaze kubuzungura. Nta nyandiko mbese yari yaguhaye, madamu? Inyandiko urayifite? Iyo nyandiko niyo yatumye utsinda. Niba ari ibyo ngibyo, bigaragara ko uwo yaguze ubutaka butari ubwe. Icyo kibazo, nyakubahwa gitifu w'umurenge, genda ukijyemo, mukore inyandiko zisobanutse, mufatanye mushingiye kuri izo ngizo, uwo waguze ubutaka abivemo. Sibyo? Ni n'ikibazo gishasha bidashingiye no ku myanzuro yindi. Ntabwo ari kureba, umva. Afite inyandiko ya sebukwe yamuhereyeho, bivuze bagombaga kugabana. Uriya mumama aravuga ko ayifite, muyisesengure, muyirebe, n'abagabo bari bahari, abaturage barabizi, sibyo? Mushingiye kuri ibyo mukora raporo, mushingiyeho noneho musohora ngo mukuru ngo mu murima cyangwa se mutesha agaciro n'icyo cyangombwa, noneho nacyo mujye kugishyiraho n'ukabyenda. Murakoze cyane. Ejo uriya mumama batazamukura no muri iyo nzu cyangwa muri ubwo butaka, kandi urumva ko mu buryo bagombaga kugabana nk'abazungura ba sebukwe ntabwo harimo ibyo yari yaratanze, cyane ko yagaragaza ko afite inyandiko n'abaturage kandi bagira bate babizi bagurishije itari ibyabo. Noneho nubwo waguze, mumubwire ko agomba kugira gute, agomba gukurikirana uwo yaguze nawe akamusubiza amafaranga ye cyangwa akamuguranira ahandi. Yewe, ntuye mu mudugudu wa Witwa nde? Nitwa Nyiranziza Foromina. Ubwo nkaba ntuye mu mudugudu wa Nyagisenyi, akagari ka Nyamirimbo, umurenge wa Kinigi. Njyewe ikibazo mfite ni icy'amakimbirane ko mu rugo rwanjye. Wibana kuva muri 97, nasigaranye abana ubutaka umutware wanjye yari yaransigiye ndabubaha, bakabuhinga, ariko ntibumve ko bangagurira. Ikindi kibazo mfite Ariko se nk'uko nabivuze, gitifu w'akagari cyangwa n'uw'umurenge bigeze bakimenya? Iyi barabizi, kuko nigeze ngera no mu muryango na perezida w'umuryango. Burya gitifu ikibazo barakizi? Nawe yakigera. Gitifu w'umurenge arakizi? Byagarukiye mu bunzi bo ku kagari. Ku bunzi mwaraburanye se, uratsinda, uratsindwa? Utsinze uwo muhungu asaba imbabazi. None ikintu cyatumye nsubira kongera kumurega, hari ibidodoke nari mfite mu rugo yanjye, umugore yabitemagura. None yabiranduye? Yabiranduye n'insina. Yabiranduye nimugoroba? Yabiranduye ejo bundi bibwiye. Ejo bundi gitifu w'akagari nawe agende arebe ibyo bidodoki baranduye, amenye n'impamvu yabiteye, sibyo? Gitifu wawe arahari? Gitifu, genda mwandike amazina ye, ukurikirane ibyo bidodoki bye n'impamvu umuhungu we abiranduye. Kurikira. Njyewe nitwa Pelagiya Nyirahabimana, ntuye mu mudugudu wa Rugarama muri Kivugiza, ni muri Nyange. Noneho nabaye aho ngaho, ngiye kubona ari nk'iki gihe mbona umuyobozi w'akagari araje ngo nimve mwiyunze mu nzu yanjye, tusinyigiremo iki ngo yivemo tuyisenye, nimba uyisenya ndaja he? Ngo turaja kugukondeshereza, tuzakubakira inzu imeze neza irimo isima. Ndaba mu nzu yanjye masi n'urwawe ntiwe ko nagugeze si. Iki kibazo ni bwo bwa mbere ukibajije, mama? Mboraga ndakibaza, bansubize yuko bazanyubakira, nibatanyubakiye bagira ngo bazampa amabati ganje. Amabati baragapakiye, n'ibiti barabipakira, n'urwondo baruha abaturanyi. Ibyo nahebye. Barankodeshereza. Baragukodeshereza uyu munsi? Oya, mbanaga n'umukazana wanje, none yaragiye kubera ndiwe. Kubera ko? Yuko ndiwe, none yaragiye. Mukazana wawe yaragiye, agusiga mu nzu wenyine? Yaragiye nyine, ngo ntashaka kubana nanjye. Yagusize mu nzu wenyine se? Umugabo wawe yarashaje? Yarashaje nyine. Ndibona umukazana wawe yaragiye. Yaragiye. Umuhungu wawe se warihe? Umuhungu wanjye si none yagira gute akamabati ntiyari. Banza usubize. Umukazana wawe yagusize mu nzu n'umuhungu wawe? Umuhungu wanjye ni akarara ncumbitsemo kabaga mu rugo. Ni akarara ucumbitsemo? Abagayi. Abo mu kararo, kandi ubuyobozi bwari bwemewe kukubakira, mu gihe butari bwakubakira buragukodeshereza? Barankodeshereza. Aho ngaho utuye? Oya, abankodeshereze kuko barambwiye ngo ninyivemo baze kunkodeshereza. Hanyuma? Leta mbese ubwo niyo yavuze, kuko ni mudugudu w'akagari niyo wambwiye ngo reka. Wanze kujya aho bagukodeshereza? Oya, nabayemo, bageze bajyanga amafaranga garangiye ngo ningende, tisinaba mutampaye amabati ganjye n'ibiti ngo genda. Reka none ndagikurikirana, mbaze gitifu w'umurenge wa Nyange, numve uko ikibazo cyawe kimeze, tukishakira igisubizo, kuko numva ikibazo cyawe umaze kucyakira birenze rimwe, sibyo? Kandi ngira ngo ikibazo kinahari nuko nta n'ubutaka ufite ngo babone aho kukubakira, siko bimeze? Mwembi kuravuga. Oya, ntawe nabuze aho banyubakira. Reka turagikurikirana, bakivana na gitifu wa Nyange turebe. Nyamuneka mugiye konde gukuru. Harya umudugudu wawe ni uwuhe? Ni Rugarama. Rugarama. Rwose turagisubiza, turakivugana Rugarama kivugiza Nyange. Urakoze Peraje, turagikurikirana, ndakivugana nawe rwose. Ni umuturage wo mu Kinigi, amazina ni Mukapasika Doroteya, mu kagari ka Kaguhu, mu mudugudu wa Kabeza. Ikibazo mfite ni icy'umuntu wadufungiye inzira y'urubibe, arayifunga yitwaje ngo ni uko umurima ari uwe. Icyo kibazo nakigejeje ku munyamudugudu, umunyamudugudu aragisuzugura ntiyagikemura, arambwira ngo azabwira gitifu ngo azagikemure. Ndamubwira nti njye nyandikira urupapuro nigireyo, aravuga ngo nzamukubwirira. Gitifu w'akagari naramwihamagariye, aravuga ati nsanga ku kagari. Gitifu namusanzeyo kuri tariki 10 z'ukwa 10, ikibazo ndakimubwira, arambwira ngo azagikemura. Ubwo Musa ndamubwira nti mbwira umunsi, arambwira ati nta munsi ndaguha, dufite akazi kenshi, uzabona nje. Ndongera nsubira. Ntabwo araza? Na n'ubu ntiyari yaza. Reka tumusabe. Ari hehe gitifu? Ntabwo yaje? Harya ngo uturutse muwe murenge, mu kahe kagari? Ka Kaguhu. Na hano ku murenge narahageze, ku muyobozi ushinzwe imiyoborere myiza n'umunyamabanga wa gitifu namugezeho, nta muntu wari wangera. Gitifu ni wowe, ntabwo wagiyeyo? Gitifu naje kumureba ku wa kane, barambwira ngo ari mu nama kuri Kampala. Reka dusabe ejo mu gitondo aze kukureba. Murakoze. Sibyo? Murakoze. Amazina yawe? Nitwa Nyirakamanzi Tereza. Nyirakamanzi Tereza. Nyirakamanzi Tereza. Utuye mu kagari ka Kampanga, mu kagari ka Kampanga muri Rutimbo, umudugudu ni Rutimbo. Ikibazo mfite hano ni icy'umwana, umwana wanje nibyariye. Ariko ikibazo twakira ni ikibazo cyaba cyarageze ku kagari ntibakibonera igisubizo, ku murenge ntibakibonera igisubizo, uyu munsi no ku karere kikaba kitaraboneye igisubizo, kikaba kigiye kugezwa ku ntumwa za rubanda cyangwa se kuri nyakubahwa depite turi kumwanga. Cyageze ku mudugudu. Ku mudugudu, ku kagari ntikiragerayo. Twagusaba ko uza kureba, ujya kureba gitifu w'akagari akakigufasha. Hereza mikoro gukurikira. Tugizwe n'Imana Gratien, Ndi umukozi wa kampani yitwa Beyond the Gorillas Experience, ikora ubukerarugendo bushingiye ku muco. Ikibazo dufite kuri ubu nacyita inyibutsa. Inyibutsa. Uri kwibutsa. Dufite ikibazo cy'umuhanda mubi uherereye muri uyu murenge wa Kinigi, mu kagari ka Bisoke, mu mudugudu wa Bunyenyeri. Ni umuhanda mubi cyane, ubu ufite hafi kilometero 2, ariko imodoka Ahantu ujye abakerarugendo basiga imodoka. Uyu wa mudugudu kuza kwa Nawe unyuzemo ugenda aho usiga, uparika imodoka, niba ari kwishyira hamwe cyangwa koperative, ukabona kuzamuka Rusoke. Bamwe bahita kwa mukecuru. Ujya uhagenda nk'isaha yose. Ni umuhanda mubi rwose. Uwo muhanda ubangamiye ubukerarugendo, abaturage bahatuye n'abashoramari mu buhinzi. Hashize igihe nk'imyaka igera kuri 6 mwaratwemereye kuwukora, ariko twarategereje turaheba. None rero ba nyakubahwa, ba nyagorana Imana n'u Rwanda, twabasabaga: ese birashoboka ko kuri ubu mwaduha icyizere ko uwo muhanda mwazadufasha ugakorwa, ko tubangamiye biteye ubwoba? Ukuntu kimwe n'ibi dufite ahandi hatandukanye, ntahabwo nahura n'uriya uturuka Gataraga, ukazamuka ku kagari ka Gakoro, ugakomeza ku murenge wa Shingiro ndetse na Rwanda Rushya, nawe murabona ko ni umuhanda mubi n'indi rero. Murakoze. Nitwa Mukarurema Nyesi, tuye mu mudugudu wa Rugi, akagari ka Kampanga. Ikibazo cyanjye ni icy'amashanyarazi. Icy'amashanyarazi. Yego. Bimeze bite? Badushingiye amapoto, ariko twategereje uburyo ki twabona insinga ngo ducane nk'abandi, turaheba. Urakoze cyane. Ejo twari kumwe n'umukozi wa REG ku karere, umuyobozi wa REG ku karere atubwira ko icyo kibazo bitarenze ukwezi kwa 12 ibyo bibazo bazaba babikemuye. Murakoze. Hanyuma dusoreze kuri uwo nguwo, noneho twakire ya miryango yagize uruhare mu kurinda cyangwa kurwanya ihohotera rishingiye ku gitsina no kubaka umuryango ushoboye kandi utekanye. Tukaba twayitabiye. Ikibazo canje mfite ni ca mituweli. Ukifite ikibazo cya mituweli? Yego. Amazina ninde? Ikibazo mituweli, byagenze bite? Nitwa Bizimana Barumvira Emmanuel. Bizimana Barumvira Emmanuel. Barumvira? Yego. Emmanuel. Yego. Ikibazo cyane mfite ni cya mituweli. Papa yaradutaye, yaseze abagore babiri, yatanye na mama, amutana ikibazo cyo kutumva. None nije musore mukuru mu rugo yasize. None najyaga kumurega, nkavuga ati: "Papa, waduteranyije amafaranga, nacyo nakorera dukeya, nubwo we nubura ikiyede nkabona ibyo bitatu kizigamagamo 2000 ngahamo Vuga neza tusamwe mwe twumva. Ikibazo ni uko uwo papa wanyu yabatanye na mama wanyu? Yego. None uyu munsi iyo mugiye gutanga mituweli? Ntabwo twayishura n'umwe ngo mwaka twara mudeni natwishyurira mituweli, aranga. Mbese kuki mutayishyura kuri umusore? Njyewe turi abakene mu rugo, ntabwo twishyura. Oya, uretse uri umukene, umuntu w'umusore asaba umukene. Njya gukora ikiyede, naje muri koperative nkavuga ati: "Nzaguramo agatabo nkazirike hariya niteze imbere nk'abandi." Nyine icyo kiyede ukora ntabwo cyabyara mituweli? Cyabyara mituweli, ariko mu rugo turi abakene, ntabwo twishyura. Oya nyine, umva, ntabwo ubukene rega ari umurage. Mureke twumvikane mwese, iki ndakivuga mpagurutse. Mureke twumvikane mwese hano, tubanze twumve ko ubukene bwari iki, ntabwo ari umurage. Turagira ngo uyu mujene abanze nigirire n'icyizere. Usibyo Emmanuel? Yego. Bizimana? Yego. Banza wigirire iki? Icyizere. Wumve ko nawe ugomba kuba iki? Umukire. Yego. Kandi ufite iki? Amaboko. Yego. Uyu munsi uragenda ugakora ikiyede. Yego. Ni ibihumbi bingahe baguhemba? Ni 3. 3000, ukarya wenda 1000 akaba ari cyo urya. 2000 wizigamye mu minsi 20 ntabwo wagize 40,000? Yego. Kubera ko buretse, kubera ko ngo utayihinganye ntabwo agira ate. Ntayishira. Banza wizirike umukanda mu mezi 2 abanza, 40 bizigame ku kwezi cyangwa 30, none mu mezi 2 ugire 60 ugure iki cy'ingurube. Inzu y'inegisi mu rugo, ibyo mbikesha mukecuru. Mumuhe amashyi rwose. Wubatse inzu ya anegisi y'amabati y'amakuru ya hano mu isoko, y'amabati y'amakuru irasakaye, ariko nayo iraturaga. Iragutura no kubura guteza kuva irava ntacyo. Ayo mabati ushobora kuzongera ukabona irindi aho irivuka risimbuza, sibyo? Rwose ndagushimira, uzakorera irindi naryo urisimbuza, ariko ndakugira n'inama yo kugira gute, yo kudashyira imbaraga zawe mu kubaka, sibyo? Ahubwo ari nayo ukabanza ukayashyira mu kintu kibyara iki inyungu, noneho nyuma uko inyungu yiyongera ukazabona gutekereza ibyo kugira gute, ibyo kubaka. Ufite imyaka ingahe? 21, navutse 2004. 21. Urumva rero birimo biragira gute, biraza ahubwo biraza. Ariko iyo ngiye kwivuza ku bitaro nkabereka indangamuntu ya original y'ino dore ya pirate ni fotokopi, iyo ngiye kwivuza hara ku bitaro ntabwo bamvura kubera mituweli n'imyirondoro yanje bayanditse nabi. Ni imyirondoro banditse nabi cyangwa ni ikibazo cy'uko udafite amafaranga yo kwishyura? Ubu ni ikibazo cy'imyirondoro wenda, kuko yo kwishyura yo wagira ute, wayabona. Imana yamfashije nkaronka neza. Ahubwo tugusabire kugira ngo Imana igufashe ugire ute, uyaronke. Ahubwo icyo ngicyo cy'uko imyirondoro yawe itameze neza, turasaba gitifu w'akagari kugira n'uw'umurenge kugira ngo bagufashe ikibazo cy'imyirondoro yawe bagikosore, sibyo? Ariko uyu munsi ongere gufata mikoro uvuga kuri iki, uri umukene ku myaka 21, kubera ko ubutunzi buri mu maboko yawe. Murakoze cyane. Ndabashimiye, murakoze mwese. Murakoze cyane. Munyemerere abaturage dushimire ubuyobozi ku bibazo bamaze gukemura, twinjira mu mwanya wo gutanga seritifika. Turatumira Nkurunziza Eric yigire hino na Diane, noneho duhamagara ubuyobozi budufashe kubashimira kuko bagize uruhare mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Mu by'ukuri nababwiye ngo buri wese uri hano nimba yarabikoze neza yumva yarakwiye ishimwe. Uyu munsi hagiye gushimirwa babiri, ariko namwe ubwanyu natwe ubwacu twumve ko twakagombye gushimirwa uruhare rwacu mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Buri muntu agira icyo avuga ku ruhare yagize mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Murakoze nyakubahwa meya. Nitwa Nkurunziza Eric, nkaba mpagarariye inshuti z'umuryango z'umurenge wa Nyange. Mu by'ukuri inshuti z'umuryango ni umugore n'umugabo batorwa mu midugudu yose igize igihugu cy'u Rwanda, bashinzwe kurwanya ihohoterwa rikorerwa mu miryango, cyane cyane by'umwihariko ihohoterwa rikorerwa abana. Ni muri urwo rwego rero muri iki gihe iyi kampeni ibaye kuva mu kwezi kwa mbere, dufite abana bageze muri bane bakorewe ihohoterwa rishingiye ku gitsina, kandi iryo hohoterwa barikorerwa bari munsi y'imyaka 10. Bagiye bakorerwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina bafite imyaka 9, undi afite imyaka 7, babiri ni abafite imyaka 7, undi ufite imyaka 9, undi ufite imyaka 16. Iryo hohoterwa rero ni muri urwo rwego twabashije kuja, iyo baguhaye amakuru cyangwa se baduhaye amakuru, tubasha gukurikirana ihohoterwa ryakorewe umuntu, tukamukurikirana aho ariho hose, ari mu mudugudu, ari ku kagari, ari ku murenge, ari one stop center, kuri Isange, tugakurikirana tukamenya ko icyo kibazo koko cyakiriwe. Cyane cyane izo nzego zo zirabizi, duhora twirukankana n'abagabo, kandi noneho abo bana bari gukorerwa iryo hohoterwa bari kurikorerwa n'abagabo. Abagabo bafite imyaka 30 kuzamura, agafata umwana w'imyaka 7. Muri iyi minsi, nyakubahwa meya, dufite, mwarabyumvise, dufite akana kafashwe gafite imyaka 7, barakangije, ibyavuyemo wenda mwarabyumvise. Uwo ni umwe. Ejo bundi nabwo dufite undi mwana wafashwe na mugenzi we w'umunyeshuri, nawe afite imyaka 7. N'icyo ngicyo numva nyakubahwa visi meya bose barabizi. Ejo bundi dufite n'undi wafashwe nawe w'umunyeshuri ufite imyaka 16, afatwa n'abasore babiri. Abo ngabo, nyakubahwa meya, baracitse. Dufite n'undi mwana wafashwe nawe afite imyaka 7, ubwo ni bane, afite imyaka 7, ariko tuzakurikirana. Iperereza ryakozwe riza gusanga yarafashwe n'umwe mu muryango wabo, ariko bya bindi byo kujya gupimisha cyangwa se gukurikirana ko umwana yafashwe, babimenya hasize icyumweru ari uko umwana afite amashira, nibwo babimenye. Ni ukuvuga ngo icyo gihe iyo bagiye mu bipimo cyangwa ibimenyetso, ntabwo sinzi uburyo One Stop Center cyangwa ibitaro bishobora kumenya, kubera ko baba bamukarabije, ibimenyetso byasibanganye, ntabwo bashobora guhita babibona. Rero uwo nguwo we, ubwo ni ukuvuga ngo ubushinjacyaha bwaramurekuye, ariko mu by'ukuri urasanga icyaha yari yagikoze, ariko ibimenyetso iyo bibuze kuri RIB cyangwa se ku bitaro, ubwo umuntu aba afunguwe by'agateganyo. Havuga rero, nyakubahwa meya, nk'uko bisanzwe twihaye inshingano muri iki gihe zo gukurikirana umuntu uwo ari we wese ukekwaho gusambanya umwana, cyane nk'abantu bakuze barabasambanya, ariko tugomba gukurikirana bariya bantu basambanya abana. Bari kuza nkibutsa ko, nyakubahwa meya, ba diregiteri b'ibigo bajya bakurikirana aba bana ku mashuri n'abarezi babo, kuko n'ubundi nibyo dushinzwe. Ntabwo twe turi abakorerabushake, ariko dushinzwe kurinda no kurengera umwana. Twavuga rero ngo ndashima abateguye kuba barabonye imirimo twakoze, barayizi, dufatanya umunsi ku munsi n'akarere n'umurenge, One Stop Center, polisi, RIB. Aba rero ngewe mu by'ukuri nabashimira igikorwa cyiza baduteguriye no kudushima. Turarushaho rero, iyo bagushimye burya nawe imbaraga ziriyongera, cyane cyane ko hariya mu miryango turi mu baturage, iyo utagutunga agatoki, amakuru y'inshuti z'umuryango ni ibanga. Iyo rero utunzwe agatoki ko hari umuntu wafashwe, n'ubundi hari hagati mu miryango ntibakureba nabi. Ariko nta kundi byagenda, tugomba kurwanya ririya hohoterwa rikorerwa ku gitsina. Murakoze cyane. Mwiriwe neza, murakoze cyane nyakubahwa meya n'abandi mwese muri hano. Ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi, ariko nitwa Ugiriwabo Kirisa Diane, ni umubyeyi w'abana batatu n'abandi batanu mbereye marayika murinzi. Navuga ko ari no muri urwo rwego natoranijwemo, ntabwo ari njye ubikora, ariko ni Imana ibikorera muri njyewe. Navuga ngo abana bahohoterwa mu buryo butandukanye, ntabwo ihohoterwa bakorerwa ari iryo ku gitsina gusa, bahohoterwa n'uburyo buri emotional. Hari uburyo baba batarinzwe, hari uburyo batabwa, amarangamutima yabo agapfa. Ni muri ubwo buryo rero twagiye dushobozwa abo twabonye kubazana mu muryango. Aba bana kuri ubu nta bikomere bafite, barakuze, barize. Muri abo batanu harimo n'uwarangije ubu uri mu kazi. Navuga ngo nyakubahwa meya, nasaba ko nyuma y'ubu bukangurambaga bwabaye mwazanapanga ubundi bwo gushishikariza abantu gushyira abana mu miryango no kwita ku mwana wese, yaba uwo muhuye mu nzira, yaba uko ubonye umwana ukumva ko ari umwana koko, nubwo utamubyaye, ariko ukumva ugomba kureba umutekano we. Nawe hagati y'abantu ba marayika murinzi, wasangaga nabo ahubwo bakeneye abababera abamarayika murinzi. Nkavuga ngo nyakubahwa meya, ubusabe bwanjye ni uko habaho ibiganiro cyangwa ubundi bukangurambaga ku buryo n'abandi bantu, sinzi ijambo nakoresha nabyita kugira ngo ntibigire aho bihutaza, ntabwo ndi umupolitisi, ariko Navuga ngo nk'abantu basa nk'abifashijemo nabo bagira uwo mutima wo kugira uko bagirira neza abana n'uko babarera nk'abana babo no kubahereza hope ya future, kuko nibo Rwanda rw'ejo, nibo bayobozi b'ejo, nibo mwebwe b'ejo. Rero nasabaga ko inka iri hano nyakubahwa meya mukitugerezeho kandi muzanabidutegurire, muduhe umwanya tuganiriza ababyeyi bagenzi bacu nabo bagira umutima wo gushyira abana mu mago. Ni byiza, ni umushinga udahomba nubwo ubikora nta nyungu ufitemo. Ni ibintu dukora tutabiteganyamo igihembo, nta nubwo tubikora hari inyungu yindi dufite, ariko inyungu tubona ni uko tubona abana bacu babaye bazima, abana bacu batari bafite ibyiringiro bongera kugira ibyiringiro. Navuga ngo rero turabashimira ko mwatugiriye icyizere mukabaduha igihe twabasabye, kandi dushimira Imana ko nabo batatwononekaye, babaye abana bazima. Ndavuga rero ngo ababyeyi bagenzi banjye namwe mukurikire iyo nzira, mutabara abana, tubarinda ihohoterwa iryo ari ryo ryose, nubwo twibanze ku ry'igitsina gusa, ariko n'ibindi tujye tubitekerezaho. Murakoze cyane. Dushimire aba bavandimwe, aba babyeyi babaye aho benshi muri twebwe tutabashije kuboneka. Munyemerere tubashyirire n'amashyi. Mwumvise umurimo udasanzwe bakoreye umwe mu miryango itugize, bamwe mu bavandimwe bacu. Uyu munsi hakaba hari imiryango yabashije gukemura amakimbirane, hakaba hari abana babashije kwibona mu miryango barakura nk'uko tubihawe mu buhamya, ndetse bamwe bakaba bararangije n'amashuri yisumbuye. Kumva rero ni urugero rwiza baduhaye, ariko noneho twongera no gushishikariza imiryango kutihutira kujya mu manza, ahubwo kugana uburyo bwo gukemura amakimbirane binyuze mu biganiro, binyuze mu buhuza, ya miryango dufite, ba baturanyi dufite, bakadufasha gukemura ayo makimbirane. Kuko n'ubundi bigera mu manza, ariko n'ubundi mu nkiko, ariko n'ubundi bikazongera bikagaruka mu miryango, kandi noneho bikaba byarahungabanyije abana, byaratangije imiryango mu buryo bugari. Tugasaba rero ko twajya dushakisha uburyo dukemura amakimbirane mu miryango tunyuze hehe, tunyuze mu buhuza. Reka rero nongere mbashimire uburyo mwitabiriye muri benshi. Reka dushimire mwe mwese mwagize uruhare kugira ngo uyu munsi ube wagenze neza, byaba kandi aba urubyiruko rwatanze ikinamico, byaba itorero ryatubyiniye, byaba impanuro twagejejweho na nyakubahwa depite watuganiriye kuri uyu munsi. Mwese turabashimiye, kandi dusabe ngo inama zatanzwe ze gusigara hano, ahubwo buri wese zimufashe, twese zidufashe gukemura amakimbirane mu muryango, twese zidufashe gushishikariza abo duturanye nabo, abavandimwe, guteza imbere ubwuzuzanye n'ubwubahane mu muryango, bityo tugire umuryango utekanye kandi umuryango uteye imbere. Murakoze rero, mugire umugoroba mwiza.